Yeremia abwirwa n'Imana ngo nanje Yeremia ubonye neza ko mfite inkoni mu kuboko kugira ngo ndinde ijambo ryanjye. No kuvuga ikiyeme no kuvuga ko Imana hari ibyo yashyize mu ijambo kandi ibyo yashyize mu ijambo nta kindi n'amasezerano. Icyo yashyize mu ijambo n'ububasha bwayo, kuko mu ijambo ryayo nimo hari imbaraga zirema ibyishaka kurema. Mu kivuze nimo hari ububasha butuma ikivuze kiba. Ho haleluya! Uyu munsi niwumva ijambo ry'Imana rigukura kubyo urarikiye nutindiganye. Muraho ni Ezayi Misariro seyeze mushumba ku itorero ryo ku rufatiro Inyamata. Uyu ni wa mwanya tujya tubana mu ijambo, murakaze mu ijambo. Abakunda ijambo mwese, Imana ibahe umugisha. Turasoma imirongo mikeya mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, hanyuma tubone gusenga twese ari twe ari namwe bimvugiye nyine kugira ngo dusangire kwicisha bugufi, dusangire guturiza imbere y'Imana n'amatsiko no gutegura imitima yacu no kumira ibirangaza byose, kuko hari ibintu byinshi burya bijya biturangaza. Hari igihe uhugira ku muntu amagambo abiri atatu avuze akagucaho, hari igihe uhugira ku kintu kiri iruhande rwe cyangwa ibindi biri mu mutima wawe ijambo rikagucika. Biradukwiriye ngo tujye twitegurira kumva ijambo ry'Imana nk'abantu bicaranye nayo. Haleluya! Tujye shaka kwinjira mu mutima w'Imana, kuko wagerwamo wagera ku mutima w'Imana burya. Hani nta yindi nzira itugeza ku gutekereza kw'Imana n'ubwenge bw'Imana n'ubushake bw'Imana ku buzima bwacu, ngo biduhe ubwenge tugendere mu bushake bwayo mu buzima bwacu, ngo kwicecekera ijambo ry'Imana ukaryakira. Yeremiya igice cya mbere, ndasoma mbere ku murongo wa 11, ndasoma n'uwa 12. Uyu munsi sinsoma harehare, ariko ntarasoma Yeremiya igice cya mbere umurongo wa 11 na 12. Reka mbibutse ko Yeremiya ari mwene Hirukiya wo mu batambyi. Iwabo hari ahantu hitwa na Toti. Bijya binshimisha cyane ko uyu mugabo yahamagawe ari mu nzu y'abakozi b'Imana. Haleluya! Ibi bizatuma ubutaha tuzaganira kandi kuri series tuzaganira ku ubwiza bwo kureresha abantu bawe ijambo ry'Imana mu muryango. Tuzavuga umuhamagaro w'umuryango. Kuko bikirira mu muryango cyangwa bigafira mu muryango. Yeremiya yahanuye, ariko yarasanzwe ari uwo mu nzu y'abatambyi. Ijambo ry'Imana rimuzaho mu mwaka wa 13 ku ngoma ya Yosiya, imyaka nk'itanu mbere ibubyutse. Amagambo ndagira ngo uyazirikana cyane. Ministry ya Yeremiya yatangiyeho gatoya mbere y'uko umwami Yosiya wahawe kuyobora akiri umwana w'imyaka 8, akaza kuvumbura igitabo cy'amategeko, igitabo cy'amagambo y'Imana, aho cyari cyarazimiriye. Umurimo wa Yeremiya ushobora kuba waragize uruhare mu bubyutse bw'Ibiyuda, niba ijambo ryaramujeho, ariko n'umwami akageraho ahishukirwaho igitabo kiri akakizanirwa, ubu byutse bugaheraho. Imana ishimwe ku bw'amahamagaro wa Yeremiya.
hari muri mirongo kamagana tanatu makumyabiri na karindwaho mbere yuko Ubuyuda majyepfo y'igihugu cy'iwabo bazajyanwa i Babuloni. Mwibuke ko amagambo ya Yeremiya ayo yahanuye ariyo yafashije abantu baragiye mu bunyage nka Danieli kwibuka ko igihe cy'Imana cyo kubahindukiza ngo basubire iwabo kizagera bamaze imyaka 70. Reka dusome umurongo wa 11 n'uwa 12. Ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, Yeremiya we uruziki, maze ndavuga nti nduzi inkoni y'umurinzi. Maze Uwiteka arambwira ati, waroye neza kuko ndinda ijambo ryanjye kugira ngo ndisohoze. Reka dusubiremo tubone gusenga. Ijambo ry'Uwiteka rinzaho woni Yeremiya uvuga riti, Yeremiya we uruziki, ndavuga nti nduzi inkoni y'umurinzi. Maze Uwiteka arambwira ati, waroye neza kuko ndinda ijambo ryanjye kugira ngo ndisohoze. Data wa twese, Mana yaremye byose kandi ushobora byose, uzi byose, uhoraho ibihe byose. Iki nicyo gituma uri Imana, ibindi ntibibi Imana. Iki nicyo gituma usengwa kandi ukwiriye gusengwa, ukwiriye kwiringirwa tukareka ibindi. Iki nicyo gituma dukwiriye kukwamamaza, tukakubwira abariho abumva kugira ngo bahuguke, kugira ngo bajijuke, kugira ngo bamenye, kugira ngo bakurikire Imana nyamana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ijambo ryawe ni umuti, ijambo ryawe ni ibyo kurya, ijambo ryawe ririmo insinzi, ijambo ryawe rirarema, ijambo ryawe rirakiza. Nicyo gituma mu mwanya turihaye tuba tukumva turi kumwe nawe, wewe mukiza, wewe nyiri insinzi zose yose ibihe byose, wowe data, wowe udukunda, wowe witaye ku mutima wa buri muntu ugiye kumva aya magambo. Nuko udusangize ububeho bwawe kuri iyi mikro n'imbere ya screen, udusangize ibyishimo byawe kuri iyi mikro no muri kiriya cicaro, udusangize ubwenge buvuye mu ijuru kuri iyi mikoro mpishurirwa, sobanura, mbwiriza, menyesha amabanga y'Imana. Uriya uyu uri gutega amatwi ayumve yose, amugere ku bugingo, akize indwara ye mu izina rya Yesu Kristo Umwami, kuko imbaraga z'ijambo ryawe zabasha gukiza uyu niha, zabasha kurinda aba tewe ubwoba n'impagarara n'ibyo barimo ubu. Nuko nibituze, nibiceceke, dukumiriye ubwenge twa bwose n'ibitakwiriye biza kuvangira abashaka kumva ijambo ryawe, ngo bahugukire kuryumva bishimye mu izina rya Yesu Kristo Umwami. Amen. Haleluya. Nuko dasomye amagambo makeya ariko andimo cyane muri no minsi, ni igitabo nari merutse gusoma cya Yeremiya nyine, umuhanuzi wa mbere yo kujyanwa kw'iminyago kwa majyepfo ya Isiraheli i Buyuda, nk'uko nari mbivuze mu kanya.
byatumye nkomeza muri uwo murongo iyo niga ijambo ry'Imana banifuza gukurikira umurongo yahanuriye abari i Buyuda avuga ko abwirijwe n'Imana ko abakarudaya bazatera igihugu cyabo kandi ko ab'i Buyuda bazemera kujyanwa bakayibuka rudayo aribo bazakira aribo bazarokoka ibyo byasaga no gutuka ubwami ibyo byasaga no kubigipinga mu giheke ibyo byasaga no kunyuranya n'ubutegetsi buhari ibyo byari political incorrectness icyo ni ikibazo gishobora kujyana umuntu muri prison in fact Eremia yarafunzwe yashyizwe mu nzu y'imbohe kubera ko ijambo rye riri kunyuranya n'ibyifuzo by'abami b'abanyabyaha ko niko intumwa z'Imana zijya zigira ibyago iyo bavuga ibinyuranye n'ibyo abisi na sisteme zisi bashaka uko niko gutotezwa kujya kuza mu ruhande rw'itorero iyo itorero riri kureba uko Imana ireba ibintu abantu bunamye bari kureba urwabo ruhande abantu badashaka kumva ibibakura mu byo bahugiyemo nibyo bararikiye uyu munsi ni wumva ijambo ry'Imana rigukura kubyo urarikiye nutindiganye amen uyu munsi ni wumva ubutumwa bukuvana ku irari rya kamere ubyemere uveyo kuko nibyo byaguhesha amahoro nujya aho Imana kujyana nibyo byaguhesha amahoro nujya kwihisha aho Imana igiye kuguhisha nibyo byaguha amahoro nushaka kugenda uko wowe ubishaka kandi Imana ifite aho ushaka kukujyana wagira ibibazo iyo niyo central message y'ubuhanuzi bwa Yeremiya kwari kuburira ab'i Buyuda maze ku murongo wa 11 ijambo ry'Imana rimuzaho rimubaza icyo ari kureba Yeremiya aravuga ngo nduzi inkoni y'umurenzi now mu ndimi zindi iki kitwa inkoni y'umurenzi ki vugwa ko ari inkoni y'igiti kitwa almond tree ni igiti kibaho ni igiti kiba muri biriya bihugu bya rugu ya tropique hariya mu bihugu by'imbeho niho bikunze kuboneka ibyo biti ndaza kukigarukaho kuko byarantangaje ndi kwigaya amagambo gusanga versiyo nyinshi z'icyongereza zikoresha iryo jambo almond tree kwa ariyo nkoni y'umurinzi bishaka kuvuga hari ko inkoni Yeremiya yarebaga yari inkoni yaciwe ku giti cya almond sinzi uko bakita mu kinyarwanda yena ntikiba no mu Rwanda kuko ibiti buriya bivana naho duherereye ku mubumbe w'isi yari mu gice gishyushye cyane habera ibiti by'amoko yaho yari ahakonja hashobora kuba ibiti by'amoko yaho ndajya kukigarukaho maze Uwiteka arambwira ati waroye neza kuko ndinda ijambo ryanjye kugira ngo ndisohoze aha niho ngiye guhera kuko ndinda ijambo ryanjye kugira ngo ndisohoze haleluya haleluya imana
iduhishukiye muri uyu murongo nk'umurinzi kumwungere nk'umushumba Imana niko yibwiye Yeremia Hallelujah reka mbwire mwe mutwumva ijambo ry'Imana ryanditswe mu magambo cyane cyane amagambo y'abahinzi borozi aha mushobora ku bishidikanya ariko yenda bifite naho binahuriye ko nabanditsi benshi muri 40 banditse bibiliya abenshi baraba abantu baboroze abantu bafite amatungo manini na matoya abantu bitwazaga inkoni abantu baragiraga abantu barindaga imikumbi yabo tuza makuru ya Mose kwa Yetro tuza makuru ya Dawidi mu ntama za se tuzi tuza makuru ya Sauli bajya gushaka ndogobe za se aba banditsi babaheburayo bari nabungera ibinka iki cyanyibukije inkuru yundi mwungeri w'inka sogokuru sogokuru seyeze yabayeho mu binyejana kinyejana gishize ruzibiranya yabayeho muri kiya gihugu cy'umushyashyaki gikikiye amazi ya Rusizi babayeho batunzwe n'inka zabo ari nabo bazitunze ari bo bazirinda ari bo baziragira umunsi umwe ari gushora amazi ya Rusizi ajyanye inka ngo zinywe amazi abatahazi uriya mugezi munini wa Rusizi utemba muri kiya kibaya igitaka cyawo kibamo doze y'umunyu kikaba igitaka kitwa umuroba umuroba ni igitaka ariko igitaka inka zikunda cyane igitaka inka zirigata igitaka kimara inka igise igitaka kibeshaho neza inka zigakemba ubwoya zikabyiboha abungeri b'inka rero bari bazi ko ari ahantu hakwiriye ko bazuhira n'amazi yaho kubera ko yabaga ari mu uwo munyu ajyana y'inka ajyana y'ubushyo bwe umunsi umwe ku manywa y'ihangu azishoye ngo abona imwe yafashwe n'ingona ruzibiranya yari afite icumu ruzibiranya yari afite n'umuhoro ruzibiranya nk'umwungeri w'inka ze cyaraziraga kikaziririzwa kuhunga mu nka cyaraziraga kuri basogokuru ko bivugwa ngo wavuye mu nka wahunze inyamaswa cyangwa wahunze umuntu uvirira inka urazita uragenda bwari ubugwari butemewe bwari ubugwari budashoboka butemewe sogokuru yari intwari tiyahunga avogera amazi akurikira inka ye iri gukurubanwa n'icyo kiryanye cyo mu mazi maze ava muri rya cumu rye tiyarirekura ndicyo gituma mbabwira ngo sogokuru yari intwari tiyarirekura ajya mu mazi atabara ya nka acumita icumu mu kanwa k'ingona arimarirayo inkuru y'uwo munsi ivuga ko zishobora kuba zari zibiri iyo ngiyo yabaye nkirekura iyindi ngo icaho ku ruhande vuba ihita ifata umurizo wa yanka ifashe umurizo wa yanka ruzibiranya ngo arawutema na wa muhoro awutemye
ingona zombi arazirukana kandi yayindi yateye icumu abona ngoko icumu rigenda mu mazi ya Rusizi kugeza ubwo ryarotse bivuze ngo ingona yarapfuye kandi nibitaranapfuye ntiyatwaye inka kandi ubwo itatwaye inka uziberanya n'intware kandi ubwo ari intware n'umwungeri mwiza w'inkazi iki ni urugero rw'umurinzi w'ubushyo bwe Yeremiya abwirwa n'Imana ngo nanjye Yeremiya ubonye neza ko mfite inkoni mu kuboko kugira ngo ndinde ijambo ryanjye no kuvuga ikiyeme no kuvuga ko Imana hari ibyo yashyize mu ijambo kandi ibyo yashyize mu ijambo nta kindi n'amasezerano icyo yashyize mu ijambo n'ububasha bwayo kuko mu ijambo ryayo nimo hari imbaraga zirema igishaka kurema mu kivuze nimo hari ububasha butuma ikivuze kiba ho haleluya icyo nicyo bishatse kuvuga ngo Imana ni umurinzi w'ijambo ryayo Yeremiya yabwiwe icyo ngira ngo senshidikanya mu rwego rwo kwibutsa Yeremiya ngo amagambo maze kukubwira cyangwa amagambo nzakubwira ubutumwa naguhaye n'amasezerano nashyize mu kanwa ka Mose n'abandi bahanuzi bakubanjirije ibyo navuze mvuganye n'abahanuzi ibyo navuze kera nibyo ndi kuvuga ubu ibyo dusoma nibyo turi gusobanurirwa n'umwuka wera ubu niyo magambo y'Imana nicyo Imana irenze haleluya haleluya reka mbibutse ngo niba ukomeza ijambo ry'Imana niba ubitse ijambo ry'Imana ukaba ubitse amasezerano y'Imana ufatanije n'Imana ijambo riravuga ngo ijuru n'isi byo bishobora gutambuka kandi koko bizashira ijuru Imana izarizinga nk'umwenda niko dusoma isi izasaza nk'umwambaro niko dusoma ariko Yesu yaravuze ngo mubyo Imana yavuze bikandikwa nta nakayota nta nakadomo kabyo katazasohora wumve ko iby'Imana yahishuye kuko ibiri mu ijambo ryayo nibyo byahishuwe by'Imana iby'Imana yahishuye mu ijambo ryayo bivuga ubushake bwayo dushobora kumenya tukiriho tukabukurikiza tukiriho tukagera nayo n'Imana tukagera ku cy'Imana yagambiriye niyo mpamvu uyu mwanya ari uw'agaciro cyane kugira ngo twumve kandi tubike ijambo ry'Imana nitubike ijambo ry'Imana tuzaba tubitse icy'Imana yarahiye ko izagisohoza Imana yakubwiye iki Imana iri kuvuga iki niba warutaranumva genda usubire kuri Bibiliya yawe genda ubumbure Bibiliya yawe usome harimo ikiganiro cy'Imana iki ni kimwe twaserutseho uyu munsi Imana irimo kuganira ngo haricyo wasomye usanga ari isezerano ndakirinze haricyo wasomye usanga ari isezerano rikureba wowe rireba umuryango wawe rireba urugo rwawe rireba abana bawe rireba umurimo wawe rireba igihugu cyawe rireba so rireba nyoko rireba umurimo wahamagariwe iryo sezerano wasomye ryavuzwe n'Imana ryavuzwe n'itabasha kubeshya kandi n'Imana itazahu ntacyo yahunga n'Imana itazarivirira aba bungeri twafashe nk'ingero
bamwe b'intwari bajyaga bagwa ku rugamba nindu tabizi akashimwa agashimwa ubutware aka siga abandi akagenda wenyine akirukana benshi akagarukira igihugu cye ariko hari nabandi baguyeyo bagashimwa ko bitangiye igihugu ariko bakakwa batageze ku masezerano ariko nagira ngo nkubwire ngo umurinzi imana umurinzi w'amasezerano ntayapfa haleluya umurinzi w'icyo yavuze imana irinzi icyo yakubwiye ntarupfu ntabadayimoni ntabukene ntabutware ntabami bazavangira imana ntabakomeye bazayiburizamo ntabyorezo bizayitanga imbere sema haleluya icyo imana yagambiriye gukora ifite ritme ifite injyana ntirimo guhagarara ntakiri kwikanga mu nzira ntakigiye kuyisibya sumwijimu zayivangira nta mvugo y'abantu izavangirwa nayo n'Imana ije ku murongo ngo igusange igutabare ikugirire neza ikwambike igukize igukure ku gisasiro cyawe niwizera haleluya haleluya kuko iri nyuma y'icyo yavuze reka mvuge almond tree ntarasosa inkoni y'umurinzi iversiyo y'icyongereza iravuga ngo bayiciye ku giti cya almond tree almond tree ni giti kibaho yewe wana kora ubushakashatsi ukabibona rwose ko ari igiti kiriho n'ubu cyera imbuto zacyo ziraryohera hari n'izindi zisharira hari zikoreshwa mu biryo ugiye mu maresitora ari exotic cyane wasangamo almond fruit hari zisharira bajya bakoresha hari n'iziryohera sigira n'amata bakoresha nka ingredient yo gukora ibintu bitandukanye ariko karakteristike y'iki giti niyo nshaka kuvuga kurusha ko nshigisha ubwacyo ni giti iyo usoma ibihenge n'ibimera ngo ki kiba muri bya bihugu nyine byo mu mbehe nk'uko twabivuze mbere ariko kikarangwa ngo nuko mu bihe by'imbeho ibihe by'imbeho mu Burayi mu Rusiya muri Aziya na Canada no muri Amerika y'Amajyaruguru bya bihugu byo Amajyaruguru abantu babayeyo barabizi igihe cy'imbeho gitangira mu kwezi kwa cumi miyaga ihuha ibiti bitangira gutukura amababi kwa cumi na kumwe akaba brown akahunguka akavaho kwezi kwa cumi n'abiri ugasanga ibiti byabaye inkokore mu kwezi kwa mbere ukareba hasi ukabona n'ibyatsi byarumye pe ukabona ni ku gasi n'ibiti byarakokotse ukavuga utari ko abantu babaye no muri Afrika aho umuriro waciye mu mashyamba ugatwika niko mu kwezi kwa cumi n'abiri no mu kwa mbere biba bimeze muri biriya bihugu neje iba yarabiguyeho ibyatsi bikabora bigashira ishyamba rikaba ryeru ryari ishyamba ry'inzitane nuko biti bigasa n'ibyapfuye rwose ntababi nta rurabo nta kintu icyo ari cyo cyose uvuga uti hariya biriya ririya shyamba umuntu yajyayo agashenya inkwi kubera ubukonje almond tree ni igiti
ngo kirangwa no kumenya ko ibihe byo guhembuka no kongera gutongosora no kongera kumera amababi kigiye kuza. Ibi bintu byarantangaje niko abakiranga bakisobanura ni igiti kimenya mbere y'ibindi. Buriya impindukaza zibihe habe n'abantu baturiye ibirunga barabizi. Buriya inyamaswa n'ibindi bituye ku butaka hasi no mu myobo bimenya impinduka z'ibihe kurusha abantu bagendera hejuru y'ubutaka. N'imizi y'ibiti buriya kuko ihambiye mu butaka, ibiti nibyo bimenya impinduka igiye kuza mu bihe byituma n'imvura. Nibitangaza ko Imana ariko yabikoze. Buriya nubwo tubona umubumbe w'isi n'ibimeraho byose tukibwira ko twe tumenye ibihe kubera ko turebye hejuru, ibimera bimenye ibihe mbere yacu kubera ko biziritse aho ibanga ry'impinduka z'ibihe riri mu butaka. Almond tree ngo ikabi ya mbere ni igiti cya mbere kivumbura kikamenya ibihe byiza ko bije kikamera ururabyo mbere y'ibindi biti, kikazamera amababi mbere y'ibindi, ibindi bikirimo byibwira cyo cyaramenye kare. Icyo giti ijambo ryavuze ngo nicyo murinzi w'amasezerano yacu yaciyewe inkone. Halleluya. Inkoni yaciwe ku giti gisura ibyiza, igiti kivuga ibyiza, igiti gihanurira ibihe, igiti kizi iby'Imana izi, igiti kivuga iby'Imana igiye gukora, igiti kivuga ko Imana igiye guhindura ibihe. Halleluya. Ijambo ry'Imana ni ryiza kuruta almond tree kuko Imana ivuga ibihe byawe, izi ibihe byawe urimo, izi n'ibihe byawe ugiye kujyamo, kandi Imana iri kwiravuga ngo erega nzi ibyo nibwira nzabagirira ni byiza. Si bibi kugira ngo bareme ibyiringiro by'ibihe bizaza hanyuma. Imana igukomeze, Imana igukomeze, igukomereshe ibi. Haleluya. Ngiye kugusengera ariko reka nizere ko wumvise ko Imana idapfa idasaza, kandi Imana umuremyi naso Imana ikwitayeho ukuri kose. Niyo Mana ivuze ngo uri kurareba, niba uri kureba amaboko yanjye urabona mwiki. Harimo inkoni yaciweho giti cyo cya almond, ni igiti gisura ibyiza, kandi mu maboko yanjye njye Mana yawe harimo ijambo ryanjye, harimo amasezerano yanjye, harimo ibyo nibwira kukugirira. Haleluya. Reba neza kandi komeza undebe, nundebe uraburoye neza, nukomeza kundeba ntuzagira icyo uzaba. Imana niyivuze ko ntacyo uzaba, ibyo uri guhura nabyo ntacyo bizagutwara, ibyo uri kumva bikugarije ntacyo bizagutwara. Umwami niwe murinzi wawe kandi akurindishije ijambo rye, kandi ijambo rye rivuga ibyiza azakugirira, ivugeho ibyiza kuko ukurinze nibyo arimo kuvuga. Imana iguhe umugisha kandi humura. Abantu bashobora kuvuga byinshi ariko ntibavuguruze ibyiza by'Imana. Abantu bashobora kukwifuriza bibi ariko ibyawe biri mu maboko y'Imana. Imana niyo ifite ibyawe, Imana niyo irinze ibyo yavuze, kandi witinya. Mana ndagushima ko abumva ijambo ryawe bose bazakizwa naryo. Loro pokeni bora baba shango. Ndagushima ko abizera ijambo ryawe bazabeshwaho naryo. Ndagushima ko wahisemo kuduha ijambo ryawe ngo twihaye, kuko niryo wirahira ukavuga uti icyo navuze nzakirinda nta
kizatuma kidasohora. Niki wabwiye uyu mukobwa, niki wabwiye uyu mugabo, mana kimwibutse. Kimwibutse harimo niki namubwiye uyu munsi kuri umwungeri w'ubugingo bwe. Harimo niki twahanuye uyu munsi ko ari ntacyazaba. Harimo niki ijambo ryavuze ngo uzi ibyo wibwira ko uzamugirira, uzabimugirira nyine mana. Niyizere ibyo, nakomezwe nabyo, niyishimire ibyo, nakizwe nabyo, nave ku gisasiro, nakizwe nabyo, ibye nibibohoke, nakizwe nabyo, imirimo ye niyije imbere, nakizwe nabyo, imyenda nishire mu izina rya Yesu Kristo, niyerekeze ukuboko kwe ku murimo utungane, kubera ko ahagaze ku ijambo ryitabasha kubeshya, kandi Imana izasohoza ibivuze uyu munsi, akabibwira abana be, bakazabibwira babo. Kubwo icyubahiro cy'izina ry'Imana mu izina rya Yesu Kristo Umwami. Amen.